Nimuhumure, muhumure bwoko bwacu, muhumure Banyamurenge, muhumure abari kure mu bihugu by'amahanga n'abari hano, abari kuri terrain iriya ruguru iwacu mu misozi miremire, nimuhumure. Ejo Imana yampaye ihumure ngo nditange ku bwoko. Muhumure kandi muhumurike. Hari abaraye mu bihuru, hari abapfuye, hari abatawanyitse, hari ababuranye ndetse bari mu ndara mu mbeho nka bene data baririya ku Ndondo. Ni ukuri muhumure. Imana yampaye guhumure ihumure ryo kubahereza ejo, irambwira ngo bwire ubwoko buhumure, bahumure, bahumure, ndi Imana yabo kandi ndi kumwe nabo. Ngo niyo mubona hasambutse habaye uko nguko, habaye amatongo hari hatuye abantu, ariko Imana yambwiye ngo igiye kugabiza, igiye kongera kubagabiza abanzi, kandi igiye kongera kubikora, kuko kuva cya gihe nohereje za audio za mbere, Imana yambwiraga yuko igiye gutanga abanzi mu maboko. None uyu munsi yavuze ngo igiye kongera kandi bundi busha kongera kubatanga muri kiriya gice cya ruguru, icyo ngicyo nari mvuze. Kandi yambwiye ngo igiye kubikora gatatu. Izabikora rimwe haba mafanikio, bwa kabiri mafanikio, bwa gatatu mafanikio, ngo bizarangira izaba history, izaba amateka. Hari amateka Imana ishaka kurema hariya ku Ndondo. Hari amateka Imana ishaka, hari ikintu Imana igiye gukora abantu bose bakihanagura amarira, abantu bose bakavuga ati rwose niyo twagize ibibazo, niyo twangaye, niyo twagize ute, ariko dushimiye Imana, Imana irakoze. Igiye gutanga abantu, cyangwa igiye gutanga abakomeye, cyangwa igiye gutanga abayobozi bakuru muri kariya gace barimo bakorera muri kariya gace, igiye kubatanga mu maboko y'abaturage hariya haruguru. Irabatanga neza mu maboko y'abaturage, bababone kandi babafate, kandi Imana izabatanga ku bwinshi, kandi izabashukashuka, izabahendahenda, izabahendahenda babure n'uje kuvuga amakuru. Ibikore rimwe, nibuca ibikora ubwa kabiri, nibuca ibikora ubwa gatatu. Nuko ngo nicyo Imana igiye gukora, kandi igiye kubikora hariya haruguru, niho igiye kubikorera. Naho bariya bacu bo muco hagati hariya, Imana yavuze ngo nibabe baretse kugenda, bareke kugenda, ahubwo barindire aho bari kandi bivunire aho bari. Nicyo ngicyo yambwiye rwose, ko nanga kwirirwa mbidetaye cyane, ariko icyo yemeye, yemeye gutega, yemeye uriya mutego bavuga harya ni uwuhe? Yemeye ko bashiraho umutego gusa, ariko kandi uzafawulu cyane, kandi uwo nawe Imana yawutanze, uwo nawe yawutanze kugomba gufawulu, kugomba kugira ute, ibyo bizafasha cyane kandi bizakora cyane hariya hagati, aricyo bakoresha ubu nyine. Bareke kandi gusubira guhaguruka, oya ye, bareke guhaguruka, bagume aho bari kandi barindire aho bari. Imana izabaneshereza bari aho bari, ariko nyine bagende bagire, bagende bakore, bashireho umutego gusa, bashireho umutego, aricyo bakoresha ubu nyine muri ino minsi na kino gihe. Ibyo ngibyo Imana irabikora kandi biratungana neza. Murakoze cyane. Ayo niyo makuru Imana yabashije kumbwira ejo, kandi nimugende mubikore uko nguko, kuko urenga kuri ibyo ngibyo ashobora kugira ibibazo cyane. Uwakora ibinyuranye n'ibyo yagira ibibazo pe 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 pe. Ariko kugira ngo ibibazo bitabaho, abiyo ruguru abo ngabo ntaco, iyo ku Ndondo nta kibazo gihari, gusa Imana yabagabije abanzi mu maboko. Abiriya hagati niho twari tuvuze ngo barindire aho bari, bivunire aho bari, ariko kandi bakoreshe iki? Bakoreshe ako kantu gusa nyine k'uwo mutego gusa. Murakoze. Ntimuzagakoresha rimwe, si kabiri, gatatu, ariko igihe kose muzaza mugakoresha kazaza gafawulu kandi kazaza gafanikiwe. Naho ni bya bindi Imana yaravuze ngo iri mu ruhande rwacu, niyo mubona ibyo ngibyo bibaho, ariko umwanzi yamaze kumunyaga ububasha, yamaze kumunyaga ubutwari, yamaze kumunyaga ubutsinzi bwose, yarabumunyaze. Rero nimuhumure kandi mukomere, kandi Imana ikomeze ibagirire neza. Muhumurike kabisa, muhumurike. Turagaramiwe, turababaye, turapfuye, tumeze nabi, ariko Imana irahari mu ruhande rwacu. Muhumure. Imana niyo imbwira ngo mbahumurize, iri mu ruhande rwacu, ntizatureka, ntizaduhana kandi ntizadusiga. N'abari iyo ruguru mu mbeho he nabo bakomere bashikame, Imana iri kumwe nabo kandi bahumurike. Imana ntizaturekerera, ntizareka ubwoko burangira. Murakoze cyane.